turakwitabye karame nyagasani kuko duhamagahanga kuri buri munsi utugenze ukushaka ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bana b'Imana, nimuhumure, nimugire ubwoba, Yesu ari kumwe natwe. Tumwizere hamwe n'amasomo aduhumuriza kuri uyu wa kabiri w'icyumweru cya 13 mu byumweru bisanzwe, tariki 28 Kamena 2022, ubwo duhimbaza Mutagatifu Irene, umwepisikopi wariyo wahowe Imana. Isomo rya mbere niyo mu gitabo cy'umuhanuzi Amosi, umutwe wa gatatu, umurongo wa mbere kugeza ku wa munani. Nimwumve ijambo Uhoraho ababwiye, bana ba Isiraheli, mwe n'umuryango wose navanye mu gihugu cya Misiri. Ni mwebwe mwenyine namenye mu miryango yose yo ku isi. Niyo mpamvu nzabibaryoza mbaze ibicumuro byanyu byose. Mwabonye abantu babiri bafatanye urugendo batabanje kubisezerana. Mbese hari ubwo intare itontoma mu ishyamba itabonye ikihiga? Icyana cy'intare se cyomungana ijwi mu ndiri yacyo ntacyo cyafashe? Mbese inyoni igwa mu mutego ntacyo bayishukishije? Umutego se washibuka ari ntacyo ufashe? Ihembe se ryo ryavugira mu mujyi abantu ntibaryamire amajanja? Hari ubwo se ibyago byatera mu mujyi atari Uhoraho biteye? Nyagasani Uhoraho rero ntacyo akora adahishuriye ibanga rye abagaragu be abahanuzi. Intare itontomye ninde utatinya? Nyagasani Uhoraho avuze ninde utahanura? Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 5. Uhoraho agirira ubutungane bwawe unyobore. Uhoraho tega amatwi ibyo nkubwira, ushishikare kumva amagambo yanjye. Hugukira ijwi ryanjye rigutabaza, mwami wanjye kandi Imana yanjye, ni wowe ntakambira. Ntabwo uri Imana bizurana n'ikibi, umugome ntiyakirwa iwawe, umunyagasuzuguro ntaguhinguka imbere. Uzirana n'abagizi ba nabi bose, ukarimbura abanyabinyoma. Umuntu wese umuhendanye cyangwa umwicanye, Uhoraho ntabwo arebana nawe. Uhoraho agirira ubutungane bwawe unyobore. Nyagasani Yesu ntabare namwe. Amagambo y'Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Matayo, umutwe wa 8, umurongo wa 23 kugeza ku 27. Muri icyo gihe Yesu aherekejwe n'abigishwa be bajya mu bwato. Nibwo habyutse umuhengeri mwinshi mu nyanja, imivumba irenga ubwato. Nyamara we yarasinziriye. Baramwegera baramukangura bavuga bati, nyagasani dutabare turashize. Arababwira ati, muratinya iki mwabemera gatomwe? Hanyuma arahaguruka ategeka umuyaga n'inyanja, maze haratuza cyane. Nuko abantu baratangara baravuga bati, uyu ni muntu ki imiyaga n'inyanja byumvira? Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Uyu ni muntu ki imiyaga n'inyanja byumvira? Bakristo bavandimwe muri Kristo, nidukomere kuri Kristo, niho hari amahoro, niho hari ituze kandi birambye. Umuhanga ati, Dieu n'est jamais en retard, Dieu ne dort pas, Dieu n'est jamais absent, c'est l'homme qui est impatient. Ngo Imana ntishobora gukererwa, ntishobora gusiba, ntishobora gusinzira na rimwe, ntishobora kubura. Ahubwo umuntu burya ni usiba, ni ukererwa, ni urangara, ni usinzira, yanarangiza umuntu akabicurira ku Mana. Iyi ni imvugo ishushanya uburyo tureba Yesu, ko Yesu asinziriye kandi abitwe dusinziriye bitewe n'amaso yacu uburyo nyine atabona neza imbere. Navugaga imbere mu kwemera. Muri ibaruwa nziza kandi ryoshye Imana yatwandikiye kuri uyu munsi, twumvisemo uburangare butuma abantu babura Imana mu buzima bwabo bwa bunebwe mu by'Imana. La sécheresse, kwa kugira ubwoba no gushidikanya ku mikorere y'Imana. Nyamara Imana yo niwema kudusura buri munsi, iri kumwe natwe buri munsi, igumana natwe. Ndetse niyo tubona imeze nk'isinziriye, bya bindi twibwira, burya niwema kuduha ibimenyetso ku nzira y'ukwemera kugira ngo idukomeze, iduhumurize. Ibyo bimenyetso rero c'est comme des signes de repentance, byo kwisubiraho, kwicuza, kwigorora nayo. Baca umugani ngo un homme averti en vaut deux. Mu Kinyarwanda ngo bakavuga ngo agapfa kaburiwe n'impongo. Ngo uko kuburira ababyeyi biva ku nshinga y'Ikilatini monere, avertir, rigatanga andi magambo comme monition, kwaguhwitura, ndetse na moniteur, umuhwituzi. N'Imana rero niyo kuduhwitura, kutwibutsa, ndetse no kudukomeza ngo dukomere kuri yo.
tuyigumeho tuyinambeho iti neye paper ntimugire ubwoba nimuhumure ntimugire ubwoba. Aya masomo kirizi umujyacu yaduteguriye aradufasha kuzirikana kuri iryo jambo turi guhwihwisa ririmo nyine hwihwihwi uhwitura ryitwa imburira ry'inshinga nyine ko twabivuze kuburira monere avertir. Aho tuza kwibanda ku mburira mu gifaransa bita alarme cyangwa de réveil. Izo mburira ziri ubwoko bwinshi hari inzogera amatara isitimu isaha izuba ukwezi inyenyeri by'umwihariko by'umwihariko kandi ujya kuvuga ugaca akarongo ijambo ry'imana la meditation de chaque jour aha n'izindi nanjye kuvuga zimeze nabi zishobora no kudukanga imiyaga umworomo ibibazo n'ibindi bimenyetso byinshi by'integuza imana idushyirira iruhande ku nzira y'ukwemera kujya ngo bidufashe kuba maso no gukomera mu buzima bwa buri munsi. Abahanga bavuga ko ibimenyetso biburira de réveil bishobora kugira ingaruka mbi cyangwa nziza ku muntu ku mubiri w'umuntu. Ingaruka mbi uhereye nko kuri telefone iyo telefone washyizemo réveil izo mburira ni mbi ku mutima. Izo mburira zishobora gukurura umutima zigakangaranya umutima ukaba wasimbukira hejuru ukaba washiguka nk'uko kugwa ihumure ushobora no kugwa hasi yewe. Si byiza rero ku bantu barwara umutima gukoresha imburira kenshi kuko nyine kenshi zishobora kubahamura cyane cyane yamburira ije itunguranye birumvikanira ahungabanya nubwo nyine ibije kukwibutsa ariko ishobora no kuguhungabanya. Aha ubwa kabiri rero imburira ishobora kuba nziza muri ya mvuga kinyarwanda igira iti korosora uwabyukaga. Aha imburira ikagusanga nawe nyine uri maso uyitegereje koko ntaba ari gutegereza. Rero imbere y'ibyadukura umutima byose hari ijambo ry'Imana Imana iri gutubwira iti neye paper ntimugire ubwoba nimuhumure. Bityo kubona imburiramo ibiduhungabanya ibidutatanya tukazibonamo ibiduhumuriza neye paper. Ndakubwiza ukuri mubyeyi iyo imburira igusanze witeguye ntabwo igukanga nka telefone ikubyukije cyangwa ikubukije ikintu nawe wari witeze cyangwa wari witeguye irushaho kugufasha irushaho kukuyobora nyine no gukurinda nyine impagarara. Ese wo mukristo muvandi wowe imburira zawe zikora zite zigutera ubwoba cyangwa zisanga wabyutse zigakorosora zikaguhumuriza? Mu isomo rya mbere turabonamo ubwoko bw'imburira nyinshi aho umuhanuzi Amosi ari kwibutsa umuryango w'Imana imburira z'Imana birengagije nguko gufunga umutwe kunangira umutima ukirengagiza Imana ukavunira ibiti mu matwi. Aha abasirayeli birengagije isezerano ry'Imana umuhanuzi yagiye zisubiramo nyinshi isezerano umutontomo w'intare umutego ibishuko ihembe rivuga kuryamira amajanja ibyago ibimenyetso bimburira igikorwa. Rero umuhanuzi akadusaba kwita ku ijambo ry'Imana rituburira avertissement rikadukebura. Ubwo yagize ati nyagasani uhoraho ntacyo akora adahishuriye ibanga abagaragu be abahanuzi amen. Iyo ndi kumwe n'Imana iyo naganiriye n'Imana nkumva imburira z'Imana ziri kumburira ndusha kumva icyo Imana ishakaho nagira tomora nkanagikurikiza biba ari byiza cyane. Icyampa ngo numve imburira za nyagasani buri munsi maze nkora icyo Imana ishaka nyuraho Imana ishaka nk'uko no muri ibyo Zaburi azamuye igisabisho cye ati uhoraho gira ubutungane bwawe unyobore amen. Naho ivanjiri uyu munsi turumva bwoko bw'imburira bukuru umutima noneho butari bwitezwe nanjye kuvuga buje buhungeta bukangaranya buje butunguranye n'imiyaga imihengeri imivumba ya yindi isagara abigishwa ba Yesu bari mu bwato bagahabuka bagahungabana bagatukwemera. Niko kwa Kristo bavandimwe umuntu wakutse umutima ubwoba no gushidikanya ntabitangwa rimwe na rimwe azi ko Imana imuhoza ku ijisho ariko ibyo bibazo n'ibyo bigeragezo n'iyo miyaga byaza bikamuhungabanya bikamuhungeta bikamukura mu kwemera akibwira ko Imana isinziriye ngo yeze arasinziriye. Gusa iyo ari umuntu wemera Imana n'ubundi yongera gutakira Imana nk'uko abigishwa ba Yesu bagize bati nyagasani dutabare turashize amen. Nguko guhungira ku Mana n'igihe byagukomeranye ugataka utakambira Yesu ako kanteza aragakunda kumutakira kumutakambira byaba n'ibyuko nyine umuntu yishima ahashyikira utakira nyine uwagutabara. Yesu rero akibaza impamvu bahungabanye kandi bari kumwe ati muratinya iki mwabemera gato mwe Yesu udaterana nabe
niwa undi Yesu uhosha imiyaga agahosha imihengeri n'inyanja maze hagatuza amahoro akaboneka amahoro agashinda amahoro akaboneka ngo kuguhora amahoro nyina arabonetse ubwato bushanya kiriziya Yesu Kristo iri hano ku isi ihura n'imiyaga imihengeri imivumba ari byo bigeragezo ibitotezo bya bintu mu Kristo naho ahura nabyo buri munsi inzara indwara ubukene nibindi bibazo byose bya buri bisubizo indwara zaburiwe imiti indwara zananiye gukira rero mu Kristo akamera nyine nk'umurobyi cyangwa nk'intumwa Yesu Kristo iri mu bwato mu nyanja iri guhura n'ibibazo umuyaga ariko Yesu nta gushidikanya Yesu tuba turi kumwe ntabamo kuduhumuriza kudutabara ubwo yagize ati nimuhumure mwigire ubwoba mukomere mwitinya mube maso ne paper Yesu buri gihe aza guhosha ibitudumbanya mu buzima bwacu ariko se ni kangahe njya mubona ni kanganya fungura amaso y'umutima nkamubona nuko Yesu nanjye akaza kangeza kambumuriza buri munsi aha umukristo nugomba guhora ari ku rugamba ari kurwana agahora azirikana kuri ya magambo abikira Maria ikibeho ngo umwana wa Maria ntatana n'imibabaro umusaraba bityo umukristo nawe agahora yiteguye kurwana urugamba urugamba rwa roho ndetse no gutsinda kugera he yageze kuri perfection ubutungane dore ko Yesu buri gihe aba hari nyine kugira ngo izo ntege zacu dufite azikomeze Yesu rero ntasiba Yesu ntakererwa Yesu ntasinzira aha ndakubwiza ukuri Yesu aramutse asinziriye twapfa twashira kabane nubwo twebwe twabona nkaho asinziriye aho buriye nitwebwe buriye tuba dusinziriye twebwe tuba tunakanuye ariko dutabona birashoboka ko amaso yacu umutima ntageza kure ntageza aho Yesu ari nyine ntari kugera kuri Yesu aho ngaho ari mu bwato kandi turi kumwe nawe aha ni bya bitekerezo bya bidupfukirana Yesu we tukaba turamubuze ntitwongere kumubona Yesu atwara ikimenyetso byinshi ku nzira inzira tunyuramo imburira z'amoko yose yashobora no gukoresha ibikanganya iyo miyaga ndetse n'ibindi biza gahoro gahoro muri bagenzi bacu natwe rero twaba dufite ubwenge nk'abantu bakuze aha tukabasha kumubona Imana iba yaduhaye ibimenyetso byinshi Imana ikaba yaduhaye ikimenyetso kimwe cyangwa imburira nyimwe ibyo byose biturangira mu nzira y'ukwemera bikatuyobora ubundi natwe tukamenya ubwenge tukibwiriza kamwe na rubwiriza tugakanguka tukaba amaso nuko rero tugakomeza urugendo hamwe na Yesu urugendo rw'ubwato muri kiriziya nta kuyivamo kuko Yesu nyine ahari Yesu twagusiga tugasanga nde ntabwo Imana mu buzima bwacu kwereka byose nk'uruhinja mama we agomba gukorera byose ahubwo nyine Imana itwereka nyine nk'abantu bakuru ibashyizeye babandi babona kimwe icya kabiri bakibwiriza bakakishakira ngo kumenya gusoma ibimenyetso by'ibihe signe de temps bityo ntukamere nyine nk'aho umwana bereka inyenyeri mu kirere aho kukomeza yireba ahubwo agakomeza areba rwa rutoki ruri kuyimwereka akaba ariho yigumira nguko gutsimbarara kuri wowe ntubashe kubona Yesu Yesu ampaye ikimenyetso kimwe nawe akomeje gushakisha icya kabiri igikurikiho ni ikihe kwibwiriza kureba kure nuko rero niba afite kimwe nkagira icya kabiri icya gatatu ngafata umwanzuro wo kumukurikira ndetse no kumukurikiza bityo nyine nkabana nawe umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo umugabo w'umucuruzi ukomeye cyane ngo yari afite gahunda yo kugenda n'indege agiye mu mahanga kurangura ibicuruzwa yari umuherwe rero kubera kumwizerwa cyane muri karitsiye ndetse no mu gihugu yari arimo bigatuma n'abandi bacuruzi bamutuma ngo abarangurire bakamuha n'amafaranga menshi ku buryo ku rugendo rumwe ku kwezi yari ahagaze byibuze miliyoni 5 z'amadolari y'inyungu ubwo uwo munsi ry'akarusho yari buze kujya mu rugendo yari yatumwe n'abandi benshi cyane mbese abamuhaye amafaranga menshi yo kujya kubarangurira cyakora ngo muri iyo minsi ngo yari akoze imirimo myinshi bituma ananirwa cyane nuko nijoro aryamye aza gushyiramo telefone ngo ize kumuburira kimburira nyine ize kumukangura bica zinduke nyine agenda ashyiramo reveza kumukangura saa 8 z'ijoro ngo atege indege agomba guhaguruka ngo saa 9 z'ijoro nuko araryama arasinzira telefone iramukangura ku isaha bari bumvikanye kubera umunaniro ndiye yumva onuko telefone nyuma y'iminota 30 n'ubundi ngo yongera gusona kugira ngo imukangure ariko arayumva akomeza kwizera kuri buze kongera mu yindi minota 30 nabwo irongera irasona nuko amugabo ngo ashidukira hejuru ngo ni igikenya
ngo ajye kwitegura nk'iyo minota 30 ubundi ajye gufata indege. Nuko ngo arebye ku isaha asanga ari saa 9 akeka ko isaha ye iri kwibeshya ngo yaba yavuye ku gihe. Nuko ariko ntiyacika indege akomeza kwitegura vuba na bwangu nuko ajya no gukibwa cy'indege. Agera saa 9 n'igice ndakubwiza ukuri asanga indege yamusize. Nuko cyarakabaye atangira kuburana ngo indege ihagurutse igihe kitaragera ngo bibeshye. Ndakubwiza ukuri uwo mugabo ahakura ikimwaro cy'imisaraba 10 isoni ziramubumba kandi agikomeza kuburana. Nuko abuze aho kwirwa muri ako gakubuzo yibaza uburyo aza gusobanurira abamutumye uko atabaye kigenda, nuko ahimba ikinyoma cyarurangiza ko bamwigeye amafaranga yose bityo azi ko atazahomba menshi wenda bazamusonera. Yewe ndakubwiza ukuri na nubu arakihishe yanze kwigaragaza kubera nyine n'icyo kinyoma. Abakristo bakristo bavandimwe, nk'uko umuntu wizerwa nanjye kuvuga kwizerwa n'Imana aha bigere ijya agatakarizwa icyizere mu gihe gito kandi kubera iki yaraburiwe none yanze kumva bamubyukije none akomeje yiryamira arisinziriye gusinzira mu by'Imana. Abantu bakagukoraho ubutumwa ariko shwe ntuze guke waneguka ugakomeza ukiryamira ugakomeza ugacupira muri za ngeso. Nk'uko dusinzira mu nzira y'ukwemera imiyage katuvogera imihengeri gatunabagura ariko iyo mihengeri nayo yazigira ngo idukangure n'ingufu nyinshi kongera dusubize ubwenge ku gihe kubera izo mvune ndetse n'ibyo duhanganye nabyo. Ariko twe kubera ubunebwe ntihagire icyo twikuriramo ntihagire isomo tubonamo tugakomeza tukiryamira tugasinzira tukagona tukajya ku mugonero nguko kuzikama mu cyaha. Anabyo mutagatifu Agustini yavuze ati erare humanum est sed perseverare diabolicum so tromper est humain mais persévérer dans l'erreur est diabolique. Bo ngo kwibeshya birashoboka nta muntu uri kwisa utakwibeshya ariko ukomeza gutsikama mu cyaha ukomeza kugundira nanjye kuvuga kugundira kera bavuga ngo kirago kugundira uburiri kugundira umunyenga w'ibitotsi yewe ibyo byose bishushanya ubunebwe mu by'Imana ibyo byose bishushanya kugira ukwemera guke aha kwemera guke gushidikanya kugira ubwoba ugakora ibyaha ukabizikamamo nguko kwiheba. Ariko ababyeyi ikibi nuko aheranwa no kwiheba gushidikanya ugaheranwa n'agahinda ugaheranwa n'ubwoba kandi turabizi imenyetso by'ubuhaka nyine n'ubwoba no gushidikanya ukaba washidikanya no kumana ku Imana irasinziriye bikarangira ubuze icyizere muri sosiyete benshi bakagukuramo ngo kubera kuri indyarya urabeshya gabone bwaragukurikiranye ndetse no kumana ukabura icyizere kuko nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Nguko uko uhomba ugahomboka ndetse ugahombana igihe usuzuguye Imana imenyetso by'Imana ukabisuzugura de réveil de Dieu uko Imana ituburira zamburira z'Imana démonition mu Kristo. Rero mu Kristo muvandimwe ntugasuzugura imburira abantu Imana igutumaho abahanuzi bayo ba Amosi ntugasuzugura imenyetso Imana ikoherereza buri munsi ngo bikoyobore babayobozi abahanuzi ndetse n'abantu b'abanyantege nke tugomba kugira neza za mpinja abakene abapfakazi abandi bose babaye tutagomba gutsikamira des injustices sociales tukazirinda n'iki kindi gikomeye cyane imburi rikomeye cyane ya buri munsi ijambo ry'Imana buri munsi ryari riri gukebura rikakuburira rikagukosora burya abakristo bavandimwe buri munsi Imana iba guteguriye kado aha ni Imana iza kugukebura ariko wowe birashoboka kutaryumva. Hari abantu benshi cyane ya shitani za mucyayenge baba ari kumvisha muri cy'Imana ariko bibereye no mu bindi none se ubwo Imana iri gukubwira cyangwa uri kuyumva ibice kuki uwo mwanya w'Imana ngiye kumva Imana ntaho harira Imana yonyine koko ngajya mu cyumba cyanjye nkaba ndi concentré aho kuba biri hanze ngubwo ndi kwiyumvira indi miziki ndi mu kazi narangiza ngo ndi kumva ijambo ry'Imana ese koko Imana iraza kumbwira amplenitude koko mu Kristo mu Kristo. Ugasuzugura ijambo ry'Imana buri munsi ijambo rigukebura rigukomeza rigakuburira kugira ngo urusheho kuba maso igihe cyose aha igihe cyose uzaca ku ruhande ntumve imburiza nyagasani nibwo uzasanga impande iravuze wowe ntuyumve intare iratontomye wowe ntuyumvise imyaga iraje ikwiroshyeho ikakwiroha pe ibigeragezo bikaza yewe byinshi cyane kujya naho hazi ibintu bigukura umutima aha nibwo bizarangira utangiye guhemuka no guhemukira abandi utangiye kuba umubeshyi nk'uyu mugabo w'umukire utagiye kurangura kubera kubeshya
kubera ko tumvise imburira kandi wari umwizerwa imbere y'Imana imbere y'abantu kubera kutumva no gutamenya gusoma imenyetso by'ibihe. Ese mu Kristo mu rugendo rwawe ugira imenyetso bikuburira, ugira isaha? Navugaga isaha hamwe n'Imana, hamwe na Yesu, isaha yo gushengera ya santagatifu. Ese iyo saha urayubahiriza? Iyo mwasezeranye n'Imana urabikurikiza nk'uko Imana bigarutseho? Ndakubwiza ukuri muvandimwe, nubwo amasaha yava ku gihe, inzogera ntizivuge, telefone ntizisone ngo zikwibutse, hari imburira ikomeye cyane kandi ifite agaciro gahambaye Imana yahaye buri muntu wese kandi itamusondetse. Iyo mburira igutuyemo nanjye ntuyemo, yitwa umutimanama, la conscience. Aho mburira n'Imana, rya jwi ry'imbere rikubwira riti iki ni kiza gikore, iki ni kibi kireke. Rencontre avec Dieu. Aho ngaho rero Imana ibihari, ntihabura pe. Usibye aho wahabura ariko Imana yo ntibura, usibye aho wasinzira ariko Imana ntisinzira. Ngakurya Yesu ngo asinziriye. Bityo mu Kristo muvandimwe, n'uhura n'imiyaga n'imivumba, komera ushikame, sura umutimanama wawe, humura kandi wizere kuri kumwe n'Imana, witinya, komera ushikame, usenye utarambirwa, nta kudohoka, nta kuregeza. Uhorore imaso buri munsi, Imana ntisinzira, erega umuntu ntiwusinzira, kubera kutabona neza imbere akajya abona ari Imana yo ari isinziriye. Nk'uko ducurira ibintu ku Mana, Imana yagowe, kuko Imana yo buryo iki dushakira ni cyiza buri gihe cyose. Ana ntorero tujya gusorezaho ya mutagatifu Irene duhimbaza none wahowe Imana, ubwo Irene yagize ati la gloire de Dieu c'est l'homme vivant. Ngo gishimisha Imana, igihesha Imana ikuzo, ni ukubona umuntu amerewe neza, ahiriwe, afite ubuzima, afite ihumure, afite amahoro. Irene mutagatifu akongera ati la vie de l'homme c'est la vie de Dieu. Ubuzima bw'umuntu ni ukubona Imana, ni ukureba Imana, ni ukubona Imana. Hehe, ubwo ni hehe, ubwo ni mu ijuru. Amen. Bana b'Imana, nimuhumure, nimukomere, nimugire ubwoba. Imana iradukunda, Imana turi kumwe nayo buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padre Masumbuko na Silasi wa diyosezi ya Cyangugu.